Ndi Papa Sava. Naho ubundi se wa muntu we, iriho nta imvura iriho. Nabibonye kandi, ariko buriya Igihe cyayo. n'ibihe byarahindutse, ariko ibihe ubona ko byahindutse kuko Ariko nibyo, nibaza imiteja, kuko hamwe imiteja iyi rwose imeze neza, ariko ahandi nabo Abahinze mbere, bakaba abahinze bakiri gutera. Abahinze. Ukuboza uhita ukuboza. Si ukuboza, ariko turi hafi mu mboneko zako. Ariko ntabwo kuragera. Ukuboza ni aka kanya. Naho ubundi rero, muzehe, nk'iri solution Ndakumva. ku byo twavuganaga, twanaganiriye, ntabwo ndi bugire ikintu nongeraho wenda mbere y'uko mwagira icyo muvuga, ariko mugize icyo muvuga wenda nanjye naza ku musaza twagendanye agaterura ijambo. Yabwira umuzi ntavunika, nta n'amagambo menshi turi bugirane nawe. Isaha urayizi, umunsi urawuzi, ukwezi urakuzi. Erega muzehe, natwe twaje tubabaye. Ntabwo waba ushaka kubakira abantu bashakira amaboko, ngo uhange umuryango mushya. Urabyibuka ko tukugana bwa mbere dusaba irembo, twatanze byose, twari isibo nto, ariko ngira ngo ubu urabona yuko twaje rwose turi isibo ngari. Rero ntabwo natwe twasabira kurambika. Ntabwo twasabira kurambika, kandi nk'uko inka yari yarabigenje yifata rembo, nabo bagomba kurivaho bakajya mu yindi mirimo, tukubakira abana urugo rushya. Ubwo rero ntabwo rwose ari twebwe wabwira ngo tuzatinda. Ariko hagati aho ngaho ngira ngo hari n'icyo abantu bakesha abandi, umugisha nakugiriyeho ndakawuhorana muri uyu muryango wawe. Yego. Aho bari mu matsinda. Nimba ati we. Yego, karame. Burya baca umugani ngo asubiyemo ntiyaryoha. Yego. Natwe unigeramo. Twaryohewe kabisa. Akanya gasigaye rwose natwe mwadusengera, mukadushyira imbere Imana, natwe tugakomeza turyoherwa. Natwe uwo mugisha. Uwo mugisha natwe tukawubonaho. Buriya ngo umukurambere wacu Aburahamu, buriya yarose kwitwa sekuruza w'abakunda Imana bose, abikesha umugisha ukuntu yakiriye abashyitsi ba bamarayika bitambukiraga bamuha isezerano, ndetse na Loti arokoka Sodoma na Gomora nabwo ni abashyitsi yakiriye abagiriraho umugisha. Rero nagiraga ngo umugisha twabaronkeyeho namwe muwuturonkereho. Ariko ndagira ngo nsabe mugenzi wanjye Ndimbati, rwose abashyira imbere y'Imana n'ejo n'ejo bundi, kubera inzira ari nyabagendwa nk'umuyira w'intozi, tuzajye dusanga umugisha aho tugiye, kandi uw'iwacu nawe tuwusangiza abandi. Nagiraga ngo akanya nake. Yego. Ntago ndi bubabwire ngo nimuhaguruke wenda ngo duhe Imana icyubahiro, ariko buri wese aho yicaye n'umutima we, nimuhagurutse imitima yanyu, muhagurutse imitima yanyu muyerekeze ejuru, duhe Imana icyubahiro, hanyuma dusenge. Uwiteka Mana nziza, wakoze kubana natwe, wabanye natwe mu gutangira ibi birori, imisango yagenze neza, ibyo turabigushimira Mwami. Si ibi gusa, n'ibindi warabikoze. Ubwo twatangiraga gutekereza iki gitekerezo, warabikoze, ubiha umwanya. umwanya, ubiha umwanya munini. Umva sha, sigaho ibyo uretse kubijyana buteretse aho ngaho. Ariko se wajya ukandurira ibyo ku meza yo ku ruhande rw'iwanyu, ibi byihorere bifite ubutumwa bigenewe, buteretse aho ngaho, andurura biriya byo hakurya. Komeza biriya nta kibazo, ibi ngibi bifite urundi rubanza. Ariko se ibi ngibi ntabwo babiduhaye ngo yego Uwiteka, nk'uko wenda habayeho igitekerezo, hakabaho igitekerezo cyo kuba babijyana bakabidupfunyikira, nabyo ubirebe babidupfunyikire, ubundi dusoze ubutumwa bw'Uwiteka ndetse n'ubw'abadutumye. Turinde kirogoya. Umva mwana, nakubwiye byikugora. Mureke umwana ari mu rugo wese, urangize tugende soze ibi bintu ko barimo kubijyana, kandi ibi bintu nta kibuze hano, ntabwo bari bavuze ko turi bugende tugasoza ubutumwa, uko bagiye tugasoza ubutumwa, bafite uko bagiye kubigira. Wowe komeza usenge n'ibyo wari urimo, ibindi byihorere. Ntabwo byari byo, barabijyana buriya barabigarura byose, ese wabibaze. Mana nziza, reka two gukomeza kujya impaka mu mwanya wawe, ahubwo ukomeze uturinde kandi udufashe mu gihe tukiri muri ibi birori. Biriya batwaye byari byo ku ruhande rwo kujya kuvugiraho ijambo, tukerekana urugendo twagenze ko rwabaye amahoro, ubwo ubakoreremo nabyo babigarure mu izina ryawe ryera, amen. Ariko buriya Imana ibikuye amashyi mw'abantu, umva nyirayo akayahorana nayayo. Naho ubundi muzehe Miri Solisiyo, ndabona uri kumwe n'abagabo b'inkoramutima kandi baciye ubwenge, Papa Sava, Teresifori na Kirimbuzi. Umuryango wadutumye, nimubona akanenge ntimugire ngo nibyo badutumye, usohotse uko ari nta bugayirwa. Gusa nagiraga ngo umva mukobwa wanjye Dafi, ariko njye naringize igitekerezo. Yego, ndavuga ni nyakubahwa pasiteri, burya zitukwamo nkuru nguteze yombi, ariko nanone ubonye icyo undi akeneye, burya kumurwaza ubworo waba umuvura wenda ubwema bukazaza nyuma. Oya wivunika, yewe mwana wivunika. Nagira ngo mbwire uriya mwana azane biriya yarajyanye, wa mugani muze ko yego muze ko nibyo rwose. Oya ntuzi wanjye, ntitugenderana, ntiduhana abageni, niko ye. Umva ye mwana, uretse ngo baracya. Oya ntabwo wivunika, sinkakugore kandi iwanjye nanjye ko ku ruhimbi amata ahahora, kandi ntango nengeramo nawe niyo ngira ngo twakoshereje hamwe. Ariko si ukumugora bari babiduhaye, nta ngorane zirimo pe. Ahubwo nagiraga ngo ntacyo ntakuvuna inkokora. Ngaho mukobwa, tanga ku gaseke. Shikama genda baku. Naho ubundi kandi nagiraga ngo nkubwire ngo karibu ikizeneko murakibona vuba kuri wa munsi, hanyuma nubona ntagihagaze ntakicaye, ntawuherekeza uwicaye. Mwatubwiye itariki? Yego. Mutubwira isaha, mutubwira n'umunsi. Yego. Wa mugani wawe rero uko urimo kubivuga, reka tugire dutya duteme ibitoki cyane, dutare, ye, twenge tubetere, ye, nuko dutare nanone. Ubwo ndavuga hehe? Yego, ku rusenge. Ku rusenge. Namwe rero nimugende tugiye kureba natwe ibimaze kumenya ubwenge, ariko mwe mwibande uriya mbuto nyarwanda, nyumva nawe, mwinike cyane, muhungire cyane, mwanike, musheshe, hanyuma mushibye umusemburo byo kubigusabika cyane rwose. Urasabiko urahabura. Icyo dusabwa ni ukubahekera. Umva abakobwa ba mujyajuru buretse nka maremo, ariko ndimba wanyuruhiye. Ariko pasiteri murega ntacyo uwo mwanya twiganirira. Oya wicara muzehe, ubunyambuye umva papa Sava nyorohera, utinda mu nturu ukahandurira, uranyumva? Utinda mu nturu ukahandurira, kandi aho inkoko yasheshe kera ihata ibaba. Ese Nyabarongo usibye hamwe icyenda gake bagira ngo bakuriramo amashanyarazi. Tugende nakamazemo, tugende utwo tubando nyabuna tunyarukane. Umva pasite, garuka rero mwabwire. Umva Dafi, reka wa mwana agire mubangutse sha utwo, reka wa mwana agire. Nibyo, naho ubundi se wa musaza we koko mugira abantu b'abagabo mu rugo, ibi bintu aba bana bazajya babyumva bagire ngo ni ibiki. Ariko rero buriya barakubwira ngo nyakibi ntarara bushyitsi. Oya, reka nkubwire rero, reka nkubwize ukuri, ntukajya unzanira imburuburu mu rugo. Ye mwabangutse utwo tubando tw'aba basaza. None se ukunze ni ibyago mu bindi. Ariko mukabyana ntakwihuse, murabona amasaha atadufata. Mugende mwinjire mu modoka vuba vuba tugende. Kugende uko mwishakiye wagira ngo mugire mwinjire mu modoka. Ariko abakobwa dore uko mwamwigendera, ariko muhagira ngo ninde uba mujya mu modoka tugire ducunguze uburyo umwete. Abadamu baba basize aribo badafite imbaraga, mwebwe mana ko mamukiyerekana ngaho mubanze mufate imodoka imwe abantu bajyemo tugire duhaguruke. Baramfashe rwose kuri 13 z'ukwa 12. Bite nziza muze bakurite kwacanye itoroshi ku manywa banzuze ibitoroshi. Umeze ute? Ni sawa. Shaho akagabo rero nakwemeye. Ndagerageza. Uragerageza uriya nakubonye nakwitegereje. Hanyuma mugenzi wawe wamubonye ute? Uriya wamuhangahe kwicu? Wa mugenzi wanjye rero kubera ko tutari tusanzwe tutanakorana, ariko uko biri ko ariko kose aragerageza. Ubwanyuzaga mukabona aratarutse nyine, ukabona ko atarafata maîtrise neza, ariko mwihorere. Wowe buriya namaze kugufata, nagufashe na aho nzajya mba ndi ntabwo nzongera kugusika. Murakoze cyane. Uramenye telefone utazagira cyangwa nkaguhamagara ukambwira ngo ntiwayumvishe. Oya nta sinabikora. Hanyuma hariya hantu naho nkwigishe, hari ahantu ho kwishongora. Urumva inkoni ntukayifata utya, jya uyishyira ku rutugu. Urumva? Urumva? Ako niko kantu nagukosoramo gake ku muntu ubimenyereye. Ujya mu bukwe nkagenda ndeba. Hanyuma no kunyishyura bampaye amafaranga nta kibazo. Bakwishyuye? Banyishyuye pe. Nta kibazo. Mpa twa tuntu rero twa. Mpereza bya bintu naguhaye nyine. Ibiki muze? Utangiye kandi nta bintu naguhaye se, bimwe naguhaye ubwo wangeraga imbere uvuga uti nkorera mu ruhara, nta butumwa naguhaye. Ubutumwa? Ese ntabwo nakwiciye ijisho nkagira ni nkaguhereza nta rikeri ebyiri naguhaye ngo ugende. So nizo urimo uvuga? Yego, ko bahise bankurikira barazinyaka. Ngo iki? Bande bazikwaka? Bari abakobwa bari nakwica ijisho utareba se? Nakwica ijisho utareba. Ubwo muzurumva njye nasobanukiwe ibyo njyewe wanyiciye ijisho ngira ngo ni ukwizihirwa. Ariko se bazikwatse ko nari nkubwiye nti genda urebe ahantu zitsimba niturangiza imisango ndaza wazitanze utese. Yewe urumva baje se bazikwakaga gute kandi ririya riba risa n'ishimwe ryanjye ngo nguhaye nk'umusaza. Urumva muzo wamaye ngo hari harimo yo gushimira ba nyirasenge. Urumva niyo gushima inkwano none se ubwo hanyuma ba nyirasenge nibo babashimira cyangwa ni njyewe wari kugenda nkabashyikiriza iryo shimwe? Rero bazinyatse pe. Abakobwa bari gukora kuri table yanyu nibo bazitwaye. Ntabwo naziguhaye wagera no ku rundi ruhande bakaguha fanta. Yego. Fanta hari aho wazishyize se? Fanta ntiwazigumanye. Sinabonye uzigumanuka ukazisohokana. Ibindi kuki utabishyizemo agaciro se ngo ubisohokane? Ese ubwo ko bazinyatse ubwo wagira ngo mbigenze nte? Reka mubwire rero iki kiro ngamva imbere wacyohewe. Ubwo uzongera uvuge ngo ninkujyane mu bantu ngo ubwo se nakujyana mu bantu nta bwenge. Mva imbere se. Ese ubwo muze urumva njyewe nari kwiyemeza wenda. Mva imbere urampombeje gusa. Uzi kuri iki cucu. Nawe utangiye n'ibyo gutukana. None se ndinda kugutuka buriya baguhaye angahe? Baguhaye angahe? Twari twavuganye 50. Ntabwo mwari mwavuganye 50. Hanyuma nge bari bampaye angahe se? Nanjye yari 50. Hanyuma se ndaguhereza rikeri igura 140,000 wakicucuwe. Buriya se nkaguhereza rikeri igura 140,000 n'indi igura 120,000 ubwo ntabwo ubwo se yarangaye? Rwose baje barazinyaka barambwira ngo ntabwo zikwiriye umutahira neza abasaza bakuru. Naziguhaye wazihawe n'umusaza. Umusaza icyo aguhaye uba ugomba kugifata ukakibungabunga. Nta n'isoni. Ngaho genda mva imbere wacyohewe. Genda. Ariko se abantu bagize tukagendera. Niko turacyari hano. Imodoka se bagezemo? Imodoka bagezemo. Hanyuma benigendeye cyangwa cyagenze bite? Wowe komeza, wowe komeza. Ugira iki? Ziriya nzoga z'amarikeri. Reka barazikoresha muri resebusiyo. Aho barazikoresha muri resebusiyo, ibyo muri resebusiyo ntibiteganyijwe. None se ndimba twari kuzibanyaga ntabwo baduhembye. Baduhembye ziriya nzoga ko zari inzoga zo kugenda tukerekana. Ntabwo navuze nti ntabwo bavuze bati ubu butumwa mugende mu butugereze ku muryango mwasize. Ariko se nawe uzi Ikinyarwanda ko harebaga bariya abantu ukuntu bari gukora muri resebusiyo zabo. Niko ndimba wagira ngo njye kurwaniza ariko buriya nanakugaya. Ariko uhangaye iki? Wabonye ukuntu wari ukuraga kugeza ubwo turi gusenga wowe ukajya kurwanira inzoga n'abaziterura. None erega buriya uba wiganye. Ariko iyo ufite ubutumwa uba ugomba kureba ibintu byose. Ziriya nzoga oya buriya ni uburuku. Buriya ni uburuku rwose. Reka mbanze nkubaze. Iki? Pasiteri buriya ni uko wenda muza mukaza mugashyiramo n'iby'Imana mukagira gute? Ziriya nzoga ziguza angahe? Nabonye ari zimwe zihenda nyine z'ibihumbi ibari 120 140 simbizi mba nzibona ziri mu mpuzamahanga. Uzibona gutyo? Yego. Nta nyungu twari dufitemo. Inyungu yihe se ko igihembo cyacu twari twakibonye? Ariko igihembo twakibonye ko nawe umeze nk'uriya mutahira, umutahira utagira ubwenge. Oya ntuntuke ndimba. Ntago ntuntuke, ntunyubahuke dore ndi umusaza. Ariko reka mbanze. Umururumba ariko ntimugatinye ukuri, ntimugatinye. Oya ukuri kwa hehe? Ukuri. Ariko buri uzi ko nawe bitaniye n'ubujura. Ariko ubujura inzoga ntibaziduhaye se? Ntago bazitanze. Ndabanza kukubaza, ntibaziteruye bakaziduha. Inyama zivuye waho uzigaragura wabujije abantu epfo na ruguru, ngo urashaka amaguru ngo atabonetse ntagira gute. None n'ubu washinze irya kutanga ngo ujye umenya uraburana inzoga ngo uragira gute. Ariko yerega niko gaciro ka mukuru, ungana gutyo utari niko gaciro ka mukuru. Reka tugende jya uvana umururumba aho ngaho. Ariko ubu abantu uzajya ugenda usubira aho ugiye hose, utaha ubukozi n'ibyo uri bukoremo.